batura Rwanda musanzwe muzi ko igiti gifite akamaro kanini ku buzima bwacu bwa buri munsi. Ibiti byongera umusaruro, biyungurura umwuka duhumeka, bigakurura imvura, bigafata ubutaka, bikarwanya inkangu. Ibiti kandi bivamo ibikoresho bitandukanye dukenera mu buzima bwacu. Ni muri urwo rwego ku nshuro ya 48 u Rwanda ruzizihiza umunsi w'igiti, bikazahurirana n'umunsi wo gutangiza igihembwe cyo gutera ibiti n'amashyamba. Ni tariki 28 kwakira uyu mwaka 2023 mu gihugu hose ku munsi w'umuganda rusange, naho ku rwego rw'igihugu iki gikorwa kikazabera mu murenge wa Gashora mu karere ka Bugesera. Twitabire rero gutera amashyamba hagenwe n'igishushanyo mbonera. Dutere ibiti bivangwa n'imyaka ku butaka buhingwa, aho dutuye tuharimbishe tuhatera ibiti byaba iby'imitako n'ibyera imbuto, kuko ari isoko y'ubuzima bwiza. Dutere ibiti kandi ku nkengero z'inzuzi, imigezi n'ibiyaga, ndetse no ku mihanda kugira ngo ubutaka bwacu budakomeza kuducika. Twihutire kwiyandikisha kandi ku mujyanama w'ubuhinzi mu mudugudu wacu, ndetse tuzitabire gufata ibiti ku tugari twacu mu kubitera no kubibungabunga. Kandi twibuke gukurikiza inama tugirwa n'abashinzwe amashyamba ku nzego z'imirenge n'uturere. Ubu butumwa mubugejejweho na Minisiteri y'Ibidukikije ibinyujije mu kigo cy'igihugu gishinzwe amashyamba RFA, ku bufatanye na Tubura n'abandi bafatanyabikorwa.